turi muri gare ya Gicumbi. Bamwe mu bagenzi bategera imodoka muri iki kigo baravuga ko hari ibyerekezo bimwe na bimwe bikigoranye kubera impamvu zitandukanye zirimo kuba imihanda idakoze neza, imodoka nke zigana muri ibyo byerekezo n'izindi. Hamwe mu havugwa n'aba bagenzi ni kuri rinye Gicumbi Ngarama. Naje jo narayani muri gare cyifuza cyanje ndikumva imodoka zakwiyongera. Reba nk'ubu n'ikintu cyatumye umuntu arari naha, umuntu yageze hano sake imodoka dusanga zarari nayibona. Ariko kubera ari nkeye yutinze agatoyo basanga zage. Uretse no muri ibi byerekezo, abaturage bo mu karere ka Gicumbi bavuga ko bakoramo ingendo ndende kandi zivunanye, no mu mujyi wa Gicumbi bwaho nta modoka zabugenewe zihari zo gutwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Bien à tous les services, twifuzaga ko nibura umuyobozi bacu nk'uko tubibasaba baduha imodoka zajya zivamo ku mukeri zakatira kuruyaga no mu rukomo, usanga mu gihe cy'imvura cyangwa umurwayi aba ari kunajya kuri moto kamwe ko yakodesha ivatiri, ariko hari izo modoka za town service neza ntabwo cyakongera kujyaho. Nubwo abaturage bakigaragaza imbogamizi zimeze zitya ngo inzira z'ibisubizo nazo zirimo gushakishwa, umuyobozi wa kampani RFTC Twahirwa Dodo avuga ko iyi sosiyete ikora ibyo gutwara abagenzi mu Rwanda harimo na Gicumbi ubigiye kuvugurura imikorere yayo ikagitwara abagenzi ku buryo bumenyerewe ku izina rya express muri rusange, ngo hakaba hazanitabwa kuri ibi byerekezo bikunze kugora abagenzi. Tugiye gutegura imodoka zihagije izo iyo rinyi Ngarama, Ngarama Gicumbi n'izindi rinyi zisigaye zose ziri aho ngaho zitarabona imodoka zihagije, turategura ko naho twazishakira imodoka nyazo. Hagati mu mujyi wa Gicumbi naho ngo uburyo bwo gutwara abagenzi ku buryo bwa rusange burimo gutekerezwaho. Turategura ko twashaka nibura imodoka nini za buses za town services mbega Rukomo, Gicumbi n'ahandi hose. Ikindi ngo kigiye kuvugururwa mu buryo bwo gutwara abagenzi ni uburyo bukoreshwa mu gukata amatike buzwi ku izina rya sentrika, kuko ngo byagaragaye ko ubu buryo bw'ikoranabuhanga bukunze gutenguha ababukoresha, bityo bikaba bishobora guteza ibihombo bene kubukoresha butaretse na leta. Tirwomwe Isa ni umuyobozi wa GTC Gicumbi Transport Cooperative. Iyo iryo koranabuhanga rikora mu buryo butuje ubuziranenge, abakozi nabo ubwabo baboneraho icyuho cyo kubanyiriza umutungo wa cooperative. Iriya tike yisohotse ibiho umusoro wa TV. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Ndayambaje Felix avuga ko leta irimo gukora ibishoboka byose biteza imbere serivisi ijyanye no gutwara abantu n'ibintu, hakorwa imihanda n'ibindi bikorwa remezo nabyo biha amahirwe atari make abashora imari mu gutanga iyi serivisi. Gicumbi Transport Cooperative imwe muri koperative 12 zigize ihuriro ry'amakoperative akora ibijyanye no gutwara abagenzi RFTC. Herman Ndayisaba mu karere ka Gicumbi.